Mwiriwe neza bakunzi ba Hospitality TV, mwiriwe neza chef teacher wabashe kudusura kuri office yacu. Amazina nitwa niyo mubyeyi NEDA nkabandi founder ndetse nkabana managing director w'ikigo cya NEDA Hospitality Solutions. Kikaba ari ikigo gitanga service nyinshi cyane zitandukanye, ariko tukaba twari specialije cyane mu gutanga service eshatu zibanze. Urakoze cyane NEDA, turagushimiye cyane kuduha karibu hano muri NEDA Hospitality Solutions. Umushinga wawe n'umushinga mwiza cyane wari ukenewe muri hospitality, kuko amahoteli n'amaresitora, amabare, za coffee shop bakeneye cyane abakozi bari karite, kandi noneho abakozi bari well trained, bafite skills zihagije ku buryo umukiriya azakabona service koko akwiye. Ese mukoresha irihe banga kugira ngo mutanga abakozi ba nyabo koko bafite ubwo bumenyi bukenewe ku isoko? Murakoze cyane. Ibanga ni arindi. Ibanga twabanje kubakamo izina muri ibi bintu. Ndumva uvuze NEDA ntago ryaba ari izina rivugitse nayo mu ruhando rwa hospitality hano mu gihugu. Harimo kubanza kuba twarakoze amakonegisiyo manini cyane, kuko ubu byibura no kuba tugeze ku bigo ku turere 25 mu Rwanda tubasha kudusaba abakozi. Urumva nago turi ku rwego rubi. None twareba mu mibare dutanga abakozi ugasanga mu kwezi abakozi baregera muri 55 na 56 bashobora kujya mu kazi biciye muri NEDA Hospitality Solutions. Urumva ko mu by'ukuri twashe gukora. Hanyuma ikindi, ubwo iyo tubaza ugasanga abakozi bagera muri 350 babasha guca muri NEDA Hospitality Solutions bagashyirwa mu tuzi hirya no hino mu gihugu, ndetse no muri East Africa, kuko araho twagitangiye kujya tubona amasoko, tuba dufite umurongo utimo turagenderaho. Urabona nk'ubu chef teacher, urabona nk'ikibazo hano mu gihugu gihari, hari abanyeshuri byibura ibihumbi 11 buri mwaka barasohoka. Abo ngo tuba barimo abo muri universities basha gusaba abanyeshuri bajya muri 800 cyangwa hagati y'igihumbi na 800 buri mwaka basoje amasomo ya hospitality na tourism. Tukagira amativete abasha gusora abanyeshuri bagera mu bihumbi 7 buri mwaka bize hospitality and tourism. Tukajya nono n'ama short course and training centers zigenderera ku ma short course, nazo kanza gusora byo abanyeshuri bagera mu bihumbi 2 buri mwaka. Urumva ko abantu bagira kumbi hafi 11 uko ngo kuteranyije. Ubwo rero tugere kuri iyo mibare ni ya National Institute of Statistics Rwanda, byibura bikagaragara ko ikigo kimwe gishobora gufata byo abanyeshuri 600 kikabasha kubashyira mu mirimo y'igano no mu gihugu. Urumva ko tutimo turafasha igihugu kugira tutashe kubaka ikintu kizima. Niyo mpamvu rero twebwe twavuze ati twarisuzumye dusanga umurongo turiho ndetse na agenda yacu twifuza yuko byibura n'abanyeshuri bose leta izagisura muri education b'amativete n'abandi bizumenye ngiro bakajya hanze, yuko mu kutugana byibura twifuza ko dutanga byibura tuzapanda tukagera ku byibura ku tugakwishuro enye mu gihe cy'imyaka 2. Ubwo byibura twazize ku banyeshuri bajya ku 2400. Ubwo urumva niba bagitanga abanyeshuri, ukabasha kuvuga ati ikigo kihaye agenda ko mu gihe cy'imyaka izagitanga abanyeshuri barenga 2000 hirya no hino n'ahandi tuyatwagura amasoko. Urumva ko tudagaze ne mu by'ukuri. Niyo mpamvu tuvuga ngo nuko aravuze wena ngo yazi igihe nubwo yari sanzwe ikora yo prete mu gihe online nyuma aba fellow managers ko nanyi nari nyikora muri management, aba hotel owners abo twajya turokritira n'abandi bafite hospitality institutions bakatubwira ngo mujya hano tubasanga hari amadresse mu turokritire mukoresha ama interview muri abakozi bafite potential mu bintu bya hospitality, nimurangiza mubasha kuba duhereza batere bakora za ngendo n'ibiki byose no gutumwanya. Ndumva ari cyo kintu twashibwira tubasha gukemura. Urakoze cyane. Urakoze cyane NEDA. Ese ubona ibi bintu babyitabira abanyeshuri barangije amasegonderi n'amakaminuza babyitabira ku ruhe rugero? Usanga bafite izihe skills koko zikenewe ku isoko? Murakoze cyane. Kubyitabira barabyitabira ko mu gihugu urubyiruko ukeneye akazi. Nago urubyiruko gusa n'abakuru baratugana, tajyabona bari munsi y'imyaka 30, harimo n'abagira n'afite imyaka 50, ijomwe twaki mu chef imyaka 59. Urumva tugiye turi mu byiciro bigiye bitandukanye. No kuvuga mu magambo make aho tunize hose asanga ijosi, kuko tuba dufite ingezi zose zigiye zitandukanye. Niyo mpamvu bura tugira n'abakozi bayera kuri 5 star, aba 4 stars bakamanuka kugera hasi no ku rwa bar and restaurant. Abakozi bose ukaba babayeza muri NEDA Hospitality Solutions tukabasha kubatanga. Harimo gusa ibigo tutajya duha abakozi
nk'utubari rimwe muri tugikoresha systeme nago tuduha abakozi rimwe iyo utashe kuvugurira inama twakugiriye ngo uvugurure usanga nk'abakoresha bakigabura abakozi rimwe na rimwe mu ntara usanga bacumbikiye abakozi kwagora rimwe ku munsi abo tubima abakozi kuko nago twaba turimo turabasha kubaka industry ngo mu gihe abandi babagaburira ishuri 3 wowe uvuga ngo bagaburira rimwe saa 6 yego muri rusange mu bijyanye na hospitality ubundi bakunda kutusaba ibintu bitatu gusa akeshi icya mbere na muri hospitality ugomba kuba ufite communication skills icya kabiri ufite social skills customer care muri rusange hanyuma ikindi ukaba ufite experience niyo mpamvu rero hano iyo duhari muri ubuzima bwacu bwa buri munsi tuba twakira abakoresha ndetse n'abakozi baje kudepoza abakoresha bitewe n'izina ryacu ko rihagaze baraza bakaza hano kuri ofisi tukatumiza abakozi bavuye hano biyandikishije twakoze ama interviews tukabona barabashe gupasinga tukabatumaho tukavuga ngo ni mugera hangano no mukoresha agiye guhitamo ubwo araza akagenda kuri criteria aba yasetinze by experience by social skills zindi zisanzwe za customer care ndetse na communication skills gusa nyine haba harimo imbogamizi turacyafite imbogamizi cyane mu Rwanda kuko wese nagwisha kamwe mubayeho na regicara wanjye muri muhabura biba bigoye kuko usanga abanyeshuri abenshi mu makaminuza harimo abaraje batazi no kuvuga icyongereza nizo podati tugira hano hanze hanyuma ikindi cya kabiri ugasanga experience ni noya abanyeshuri barangiza nabo batugana bashaka akazi ariko ugasanga experience yabo bafite ni noye none tukajya n'ikindi kibazo cyuko amahoteli menshi mu Rwanda atemera abanyeshuri professional internship zatuma avuga ati turagaranga nimba ari umuntu usotse ugiye gukora nimba izi short courses avuga atazava mu kuzini ufatika tuvuga atarajyana ubyo ramara y'amezi 6 arimo arimenyezo hana abenshi nagwa zibahereza usanga ari service zishyurwa cyane ugasanga rero nubundi birabagora ku buryo rero ko guseregitinga abakozi harimo abo dushyira kuri bitewe n'uko isoko rihagaze abo ngo twabashishikariza kubona ama professional internship nk'ubu hari umwe mu ba members bo muri NEDA Hospitality Solutions bwana Eugene niwe nyirire no garden niwe financial advisor wacu muri NEDA Hospitality Solutions no board director wacu ubwo nka bamwe batugana tukabona ubumenyi ntabwo buhagije ubwira hoteli niyo dukoresha nka training center dufatamo abantu tukareba abo tugiye dufitemo ko bangana umuntu 3 mwinshi tukananirwa kohereza ubumenyi bifuza twabwa ati maze mujye hariya ducunga ubumenyi bwanyu none kuri hoteli mugende mubikuriramo none at the end nitubona ubumenyi bwazamutse tubevara twona ikintu muzi tuzavana ngo tubatange handi gano hino baba dutuma abakozi cyane ko ngubu byibura NEDA Hospitality Solutions byibura muri statistique dufite zimibare yacu dufite uburere 25 mu gihugu tumaze gutangamo abakozi urumva muri 35 nabwo budahari tutatangamo abakozi ni nka Gakenke Ngororero n'utundi duke busanga keshi mu bya hospitality na tourism bitarabasha kubya accessinga cyangwa batarabasha kugenda bizamuka niyo mpamvu ubwo rero muri rusange nuko bimeze urakoze cyane NEDA ese ubona mugiye gukora iki niba hagaragaye ikibazo cy'indimi indimi zikomeje kuba ikibazo usanga communication muri hospitality itaragera ku rwego rwiza ugasanga abazungu bamwe baturuka mu bihugu by'Iburayi bazavuga igifaransa abandi bazavuga icyongereza hari n'abaza bavuga igishinwa ubona hakenewe iki mu Rwanda kugira ngo byibura hospitality abakerarugendo bajye baza bumva bisanga duhagaze neza ubona hakenewe iki urakoze cyane ngenda bikubwira ibyo ngibyo nk'umuntu wabaye kuri Fridi urumva Fridi ya hospitality nayo imaze imyaka 10 nkora management nyuma nzofata umwanzo kuvuga ati reka nze muri ibintu byo kwikorera turebe uko bihagaze ubwo rero nk'umuntu ubundi uri nk'ari gadget ufasha recruiting amahoteli amwe namwe n'ibindi bigo bya hospitality usanga ikibazo cy'indimi bagishyiremo imbaraga cyane ni ibintu twasaba rwose mu buryo bwa education indimi bakazireza umwanya uhagije cyane kuko nimba abo tuzasora hanze urabona u Rwanda iyi industry imaze gutera imbere cyane kuko urukimeye imenye ibura n'ahantu urikoza ahantu waza avuga sanyuma amezi 3 hagiye nka hoteli hoteli nk'imwe ugasanga ama hoteli nka 5 yafunguye n'utubari kandi zose ni service za hospitality n'imito tugomba gushyiramo baba candidate bacu bo hanze ariko ugasanga ko igihugu kigenda gifunga cyane muri tourism abantu bubaka hoteli bagira iki no muri sector hospitality baza ari beshi ugasanga communication niki umuntu araburuka agira iki
uko bari bukominikane n'abantu kandi utashoboye kukominikana n'abantu ntago ya customer care kwakirana no yombi abantu leta idusaba ntago yabigezweho. Ubwo rero nka kuri wasangaga abanyeshuri ugasanga bariga isaha imwe ngo bakayibagena amasaha 2 mu cyumweru mu bintu by'indimi kuko urugero rundi rutugora. Nk'ubu bamwe wenda babasha kuvuga icyongereza gusa ariko ntago wabasha kubona umuntu ushoje kaminuza ubasha muri Genesozi iki ubasha kuvuga igifaransa na gikeya babigoye ko yasha kwakira umuntu mu giswahili nacyo kiba kiri hasi. Ugasanga rero indimi zakirwamo imbaraga cyane ndetse n'aya ma college bano bigo byanze byigenga bifasha abantu kwiga indimi njya numva za Action College n'andi ma college baje batagitinga abakandida bagisohoka direct. No mpamvu twese ni gahunda yo kwanza ya interview ku mukaide twese wese urugera ngaha nwanze harabariyo barimo baratugana baje nuko turinde nga interview karangire tubakire ariko akeshi utadufite ibibazo tubabaza mukaganira ku buryo wa mukandida ubaye potential byo uvuga ati muri batanu baje harimo babiri byibura dushobora gutanga ku isoko ry'umurimo. Murakoze cyane. Urakoze cyane NEDA, ndabona ufite office nziza cyane, office yawe rwose imeze neza, abantu baza bakugana babona aho kwicara hameze neza, ni ibintu mbese wateguye ukaba warabiteguye ubisizeho umwete kandi nanone ibi byari bikenewe muri hospitality. Ndumva nta muntu uzongera kuvuga ngo yabuze akazi, yabuze aho abariza ibintu bijyanye n'akazi muri hospitality. Mugane NEDA Hospitality Solutions kugira ngo mubone akazi, abakonegite n'amahoteli, amaresitora n'ahandi muri serivisi zose zikenera abantu muri hospitality. Ni iki noneho wabwira abantu dusoza kugira ngo urangire abantu aho ukorera? Yego murakoze. Mu gusoza sinasoza nagize akantu mvugaho ka experience kari hano hanze. Urabona mu mashami dutanga arimo na consultation. No muri izo consultation dukora rero turacyafitemo imbogamizi. Urajya urugero ndatanga urugero rw'umushoramari mwadutumyo tumukorera consultation. Ubwo consultation rakesha bijyanye n'aba bakozi. Iyo udakoresha abakozi bari skilled n'ubundi birangiye umusaruro w'ubuzi. Ndangije n'urugero wenda urihangana bivuga ngo turaganira ndeba uko nimeze nari mbonye manager we yari ibyifari itabi ku ipakita bikurire kuri ko twara ahombeje umwana kuri ko twara mu bitandatu ahishyuza kuri telefoni ye. None muri ko sita twe tumaze iminsi 3 ndavuga ati ikibazo kiri kwa kozi tindahera ku buyobozi bwawe bwo hejuru. Manager wawe nawe afite izi ngeso zimeze ukunuko ko nk'aya mafaranga abahombeje umwana kuri ko twari babimeze bite ubundi umuhemba ngaye sanga muhembo 200 muri mujyi wa Kigali. Ndamazi ibindi n'umumegene yarikiza ati ni salary niyo ngiyo. Ari ugasanga manager muri kwa gusa neza kwe arambara amakositimu buri munsi, ugasanga afite umugore na famille abana bari garidienne arishyura inzu muri Kigali. Ubwo mpita mbona imbogamizi zimwe zigenda zituruka kameme. Ntabwo afata 200 ngo ubihereze umukozi ku rwego rwa management kandi witwa ngo ni hotel. None ngo nurangiza ejo tuwitega umusaruro mu byukuri. Ubwo rero tumuri yo kwesita twakoze twavuze ati nyamuna aya mafaranga niba mo muragena ubwo umuservice nangaye ni 70 nawe akodesha inzu hanze Kigali agacumbika agakenera gufata breakfast lunch mu itona nimugwa kitegura kujya muri shift ye. Ugasanga rero akesha moteri yagiye azambira muri ubwo buryo timo turavugaho. Ni nawe mbogamizi twaje dufite abantu benshi muri bibigo bitirira amazina yabyo ko nanjye usanga naravuze ngo NEDA Hospitality Solutions umuntu wese yifuza kugira legacy. Niyo mpamvu nabanyine mahoteli bashyize no navuga ngo ukasanga umuntu yitira hoteli runaka nkuko za Marriott zitiriwe banyirazo za Hotels kerwa miyaho ugasaba agenda bazitirira. Ariko mu bintu dukeneye cyane muri industry kugira tuvuge ngo iratuje dukeneye ama SOP standard operational procedures zubakiye muri department za buri buryo. Ni nabwo ibyo bigwa bakoresha batubwira bifuza bizasigaye amara gutabaruka hata kimwe influence yabo nibwo hoteli yabo izagumaho nibwo ndi buryo buzagumaho. Rwose ikintu kijyanye n'amasare nicyo kintu kikigonga aba bantu muri Costa twagiye dukora ndetse twababwira ati muhindure byibura mugendere kuri amahoteli yandi manini aho bayimba mu manager miliyoni zingaye kandi bene nabyo bituma uno musaruro uboneka kuko manager 200 bise n'urugero azakuzana nayo masoko n'urugero afite ze kunigisiyo niho mwana ukiraiza kwiga aho nyifite umurava tumukubita kuri ya position. Ariko nago nka hoteli uzafata urugero kuri hoteli ihemba manager na miliyoni 2-5 nawe ureba amasoko yenda ashobora kwinjiza kapa n'urugero na kunigisa bafite.
nibyo rero nizo mbogamizi tugifite muri industry kubakoresha no kuba abantu benshi bari individuals ugasanga abafamiliye bazimanaginga bataranabyize rimwe na rimwe ugasanga ufite akana gakora amasuku asanzwe public ariko ukaba urimo arashobora kumwirukana kubera ko ari umuntu wa boss ugasanga ibyo bintu ugasanga no kutagira ijambo n'icyo kugira abantu bubaka ama SOP ugasanga izo mbogamizi dufite niyo mpamvu rero twahise muri ishami rya training nago ari nge NEDA ngaha uko nubwo ndi umuyobozi w'ikigo ariko dufite ba trainers barenga nka 15 muri department aba managers aba front office managers housekeeping supervisors aba senior chefs abo bose badufasha kugenda bubaka standard operational procedures za buri nzego ku buryo rero abantu babagana izi services za NEDA tubashishikariza rwose kureka system zikubakika zikajya zikoresha aho kugira ngo uvuge ngo ufite umuntu urimo urakureba cyangwa ukureberera cyangwa kumva ko uri umukere runaka commande hotel itangwa ice kuri telefone yawe hari ibyo bwa reception wenda n'urugero nizo mbogamizi zo tugifite cyane muri iyi industry cyane ariko twizera neza yuko buhoro buramwe barabyumva nibi bigo tugenda dushinga hirya no dushikeza abadukura amakonsultants twavuga ngo nyamuna bigiye bigenda ukunuku bamwe harimo nka hotel ya muri atatu mazokana kandi yataye kujya bona umusoro byibure byo turimo turatanga urakoze cyane urakoze cyane NEDA icyo kibazo kirumvikana kandi ni ikibazo kimaze iminsi ikibazo usanga bakoresha bene wabo ugasanga umuntu arakoresha mwene wabo yakora ikosa manager agatinya kumwirukana urumva iyo hoteli yabigana iyo hoteli iyo restaurant iyo company yabigana ntaho yabigana niyo mpamvu tugomba kuba professional abakoresha nabo babe professional niyo mpamvu Hospitality TV yaje kugira ngo dukomeze dukore ubuvugizi turebe yuko ibintu byahinduka muri hospitality abakoresha bakumva ko agaciro k'umukozi kagomba kubahirizwa umukozi wahembwe neza akaba yabonye ibimukwiriye agahembwa ku gihe nawe atanga umusaruro turagushimiye cyane NEDA abari bakurikiye Hospitality TV nabo turabashimiye cyane ibiganiro byo nakagaruka kandi dukomeje kugira ngo tugende duteza imbere hospitality agenda habamo impinduka zigaragara murakoze cyane mwari kumwe na chef teacher nk'ibisanzwe bye bye.